Ofisi bimeze bite se? Ni fresh se? Ese ko twaburanye wakintuwe? Twaraburanye mwana. Sibyo ko nawe n'ibibazo, bro. Ziriba cyagiye uri kumbwira ngo tujye kurasa boro hahandi se, nkabukatira fo. Nahise ntaha man, ngeze mu rugo numva umuntu arakomanze. Uzi ukuntu yandaburije se uwo muntu? Yaneje ibibazo man. Yansanze man mu rugo, ndamufungura arinjira, nsanga ni mabuja wa kintu, umugore wa boss. Ndavuga ati: "Se bimeze bite ko nishyuye? Hari ikibazo twaba dufitanye n'umuriro ko nawe wishyuye?" Arandabura ngo aranshaka, yaje akenyeye igitenge mwana. Nawe urabizi umutsi ngira mwana. Wahise wirega, muha karibu, arinjira mwana, yicara ku buriri n'iki, buri icyo mwakiriza n'ibiceri n'insazi, abona nagize isoni, aba arambwiye ngo ashaka ko dukora wagwana n'iki nyine, nawe urabyumva. Nanjye umutsi wari wireze, nabize icyuya se mwataka. Nyiri muri ibyo numva barakomanza abapeti be ngo: "Mama," ngo, "turi kukumva." Nkibyumva nahise n'umutwe yasohotse yirukanka, hari n'iboro yasize mwana, wumve ngo sinari nanarangije, urumva sha nijoro boss yampamagaye. Cyakoze yambwiye ko atari bumfungishe, yambwiye ngo mve mu nzu ye n'ibintu arabigwatira. Na TV man twarajanda yayifashe man, amafaranga nzakwishyura man, nubwo tutari twayigurishije ariko yayitwaye neza, wagiye mburane man njye gereza. Aya man, man, ubwo man cyangwa gucumbika mwana, dore byakaze neza, ubu urumva nasubira mu rugo mwana. Oya man, mu ijoro rimwe man nkahita nshaka ahantu njya kurara cya kibebi, niho ejo nzajya kurara kwa cya kibebi we mu ijoro rimwe gusa. Nawe byakaze samani, kuki man wumva ibibazo mfite nta n'ikintu mfashije? Sha gahunda ubwo nyine ngiye kwibera umupfubuzi. Mabuja nyine yambwiye ngo tujye duhuza abagwana n'iki, nkajya amenyera ibiceri, ariko sha boss yarantemye mwana, yarayikase ndagapfa. Ayo ntareba imana, ubwo goro urambwira tu po ubu ndi imihanda man, banyirukana gate sinakinjiramo kandi harimo n'inkweto zanjye, ntambaye ipapa n'ibisogisi mwana, bimwe twavanye kwa Karori tuvuye gusinda. Ahe ndwanaho man, uraza kumbwira n'amayinite dore aranciranye, uraza kumpamagara. Kuguza ntabwo bikunda man, ideni ryararangiye, ndacyarimo ideni 1000 cyaruzuye, kuguza nta nubwo bikunda. Ntarebe dore baransomeye. Poa poa.